turabasuje kandi tubaha ikaze kuri imwe mwese mudeme utwiga ko mudukurikiye iyi akaba ari Kigali News nk'ibisanzwe ukwiye akaba ari soko y'amakuru yizewe hano mu Rwanda niba utarakura subscribe ngo winjire muryango wa Kigali News uri mu wacikanywe cyane ariko kubikora si cya dore ko hariho munsi ya kino kiganiro handitse ijambo subscribe cyangwa se abone ukaba warikandaho azana akazogero kagakandaho kugira ngo wemeze kuzahorana natwe kandi kuzoye nimero ya mbere mu bikano ndetse n'amakuru tudahima kubategurira umunsi ku munsi amakuru yacu uyu munsi tuba tugiye kwibanda mu mujyi wa Kigali aho muri uyu mujyi wa Kigali humvikanye inkuru iteye agahinda amakuru mabi cyane aho umwana w'umukobwa ukiri mutoya yaje kwicwa urupfu rw'agashinyaguro maze abamwishe bakamuca bimwe mu bice by'umubiri we bakabitwara shobora kwibaza se uyu mwana w'umukobwa baba bamujije iki ese yaba ari nde ese byaba byakozwe na bande ese ibi byaba byabereye mu kayikare cyangwa se mu we murenge ese niki inzego z'umutekano cyangwa se inzego z'ibanze zaba zitangaza ku rupfu ruteye agahinda rw'uyu mwana w'umukobwa rwaje kumvikana ahangaha ibi byose akabyo tugiye kuza tuburambura amakuru yacu uyu munsi nyuma yo gufata akaruhuko gatoya nongeye kuguha ikaze udemo utwereka ko udukurikiye ndakwibutsa ko ishi ari Kigali News nk'ibisanzwe ukomeje gukurikira turagusaba ko wadutera inkunga ukaba wari munsi ya kino kiganiro handitse ijambo subscribe cyangwa abone ukaba warikandaho hazana akazogero kagakandaho kugira ngo wemeze kuzahorana natwe kandi kuzoye nimero ya mbere mu biganiro ndetse n'amakuru tudahima kubategurira umunsi ku munsi niba warakoze subscribe uri umuntu w'umugabo cyane turabigushimiye ndetse nawe wesemo kujya udukurikira utarakoze subscribe nabyo turabigushimiye uri umuntu w'agaciro kuri twe turagusaba ko wajya usangiza ibiganiro inshuti ndetse n'abavandimwe kugira ngo n'abataramenya cyangwa se batazi Kigali News babe bajya bayikurikira maze nabo tujye tubana mu biganiro ndetse n'amakuru tudahima kubaketsa ko ahangaha kuri Kigali News isoko y'amakuru yizewe hano mu Rwanda mu karere ka Kicukiro mu mujyi wa Kigali humvikanye inkuru iteye agahinda amakuru mabi cyane muri aka karere humvikanye urupfu rwateye benshi urujijo maze benshi bakagira agahinda kubera ko muri aka karere humvikanye inkuru y'urupfu rw'umwana w'umukobwa ukiri muto cyane aho abamwishe baje kuba bamwicira ahantu ku gasozi maze bakaba bamuca bimwe mu bice by'umubiri we maze bakabitwara ivi bikaba byumvikanye mu karere ka Kicukiro umurenge wa Masaka hangaha akaba ari mu kagari akayabaraya hangaha akaba ari muri uwo mudugudu wa witwa akayabarashya ivi bikaba byumvikanye ahangaha nyuma yuko muri aka karere hagiye humvikana impfu zigiye zitandukanye ndetse kuri ubu ngubu hakaba humvikanye urupfu ruteye agahinda cyane aho umwana w'umukobwa witwa wa Yesu Josiane w'imyaka 18 y'amavuko baje gusanga yapfuye cyangwa se yiciwe ku gasozi maze abamwishe bakamuca bimwe mu bice bye by'ibanga ndetse bakanamunogoramo amaso bakoresheje inzembe uru rupfu rukaba rwateye benshi agahinda ndetse benshi bakagira umubabaro mwinshi cyane aho benshi no kwiyakira byanze kubera uburyo uyu mwana yishwe urupfu rubi maze akanashinyagurirwa cyane uyu mwana ngo akaba yaravuye mu rugo mu masaha ya saa sita z'amanywa maze kuri ubu ngubu nyirasenge w'inyakwigendera uwa Yesu Josiane akaba yatangaje ko yari yavuye mu rugo kuri izi saa sita z'amanywa hari ahantu bamutumye maze bakaba barongeye kumva amakuru ye bukeye bwaho bakumva amakuru ye ubwo babonaga uyu murambo urambaraye ahangaha bari bahamwiciye ndetse akaba ari bwo bongeye kumenya amakuru ye bakaba baraje kwakira inkuru y'incamugongo bumvise ko umwana wabo w'umukobwa yaje kwicwa ndetse akanashinyagurirwa cyane
nyirasenge uyu mukobwa akabatangaza ko ababajwe cyane ndetse batewe n'agahinda n'abantu nk'aba ngaba bagikora ibikorwa by'ubugizi bwa nabi byo kwica abantu ndetse agatangaza ko nihagira abamenyekana ubundi ubuyobozi bwakwiye kujya bubazana imbere y'abaturage maze bakabicira imbere y'abaturage cyangwa se bakaba bahanira imbere y'abaturage kandi nabo bagahabwa igihano nk'icyo baba barakoreye abandi. Ibi bikaba byumvikanye ahangaha maze bamwe mu baturage bakagira agahinda abandi bakavuga ko ibintu nk'ibi ngibi bitari biherutse kumvikana ahangaha, nyamara kuri ubu ngubu bamwe bakaba batangiye gukeka uwaba wabikoze. Umwe mu bakekwa akaba ari umuhungu bakundanaga ndetse mu minsi yashize ngo uyu mukobwa akaba yari yaramwanze maze akikundira undi musore. Gusa kuri ubu ngubu bakaba bari baratandukanye ndetse kuri ubu ngubu hakaba hatangazwa amakuru y'uko uyu mwana w'umukobwa ashobora kuba hari uyu musore wamwishe cyangwa se akaza kumugambanira kuko yari yaramubenze. Mu bagize bamwe mu baturage bageze aha ngaha bakaba batangaje ko basanze umurambo w'uyu mukobwa urambaraye aha ngaha waciwe bimwe mu bice bye by'ibanga ndetse wanogowemo n'amaso, ndetse ku itama ry'uyu mukobwa hakaba hari harambitse agakarita ka simukadi. Iki akaba ari ikimenyetso bashingira bavuga ko ashobora kuba ari uriya musore wamwishe cyangwa se ari uriya musore wamugambaniye kubera ko yari yarangije kumubenga cyangwa se kumukatira. Ibi akaba ari ibivugwa n'abaturage ndetse ibi ngibi bavuga akaba ari ibikekwa kuko iperereza ritaremeza cyangwa se ritaravuga umuntu waba warishe uyu mukobwa cyangwa se icyo yaba yaramuhoye. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Masaka Karinda Jean de Dieu akavuga ko atakwemeza cyangwa se ngahakane iby'uko uriya musore bakundanaga ariwe waba wamwishe, ariko atangaza ko inzego za polisi ndetse n'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB bakomeje iperereza ngo abe hamenyekana waba wishishe inyuma y'urupfu rw'uyu mukobwa, dore ko yavuze ko uyu mukobwa yishwe urupfu rw'agashinyaguro ndetse akaba yamenye amakuru agahita ajya ahangaha. Uyu munyamabanga nshingwabikorwa akaba yavuze ko umuntu uwo ari we wese icyo yaba ari cyo cyose cyangwa se icyo yaba yitwaje cyose atagakwiye gukaraba amaraso ngo abe yakwambura ubuzima umuntu, ahubwo umuntu wese akwiye kujya yorohera mugenzi we ndetse akarushaho kuba bapana amahoro. Akabashishikariza abaturage gukomeza kuba batangira amakuru ku gihe nk'uko biri muri gahunda ya polisi y'u Rwanda, ndetse bakaba bakumira icyaha kitaraba dore yuko nk'iyo bimenyekana ko uyu mukobwa hari abamuhiga cyangwa se hari abashaka kumugirira nabi haba harakumiriwe iki cyaha kitaraba, maze abari bafite umugambi mubisha wo kuba bakwica uyu mwana w'umukobwa ukaba waburizwamo ndetse nabo bakaba bahanwa bitaragera kure. Akaba yatangaje ko kuri ubu ngubu nta muntu uratabwa muri yombi nubwo uriya musore bakundanaga ari gushyirwa mu majwi n'abaturage benshi, ariko akavuga ko kuri ubu nta muntu n'umwe uratabwa muri yombi dore yuko iperereza rigikomeje ngo abe hamenyekana impamvu ya nyayo cyangwa se umuntu waba wihishe inyuma y'urupfu rw'uriya musore cyangwa se umuntu wabishe inyuma y'urupfu rw'uriya mukobwa. Nubwo bose bakomeje gushyira mu majwi uriya muhungu bakundanaga, dore ko bamwe bavuga ko iri ngibi ari amahirwe kandi atari ibintu bikwiriye. Ni kenshi cyane inzego z'ibanze cyangwa se inzego z'umutekano zumvikana zishishikariza abaturage kujya birinda amakimbirane, dore yuko bivugwa ko urupfu rw'uyu mukobwa ashobora kuba ari amakimbirane yari hagati y'umusore bakundanaga yaje kubenga. Gusa umwe mu baturage usanga batabikozwa ndetse ugasanga bakurura inzangano, ariko bakaba bashishikarizwa kwirinda ibintu nk'ibi ngibi maze ubwo byananirana bakaba bakwegera inzego z'ibanze bakaba babasha kubunga cyangwa se gukemura ibibazo nk'ibi ngibi. Amakuru yacu uyu munsi akaba ari aha ngaha tuyasoreje, tukaba tubashimiye ko mwadukurikiye. Turabashimiye mukomeze kugira ibihe byiza kandi muri byose Imana ibarinde. Ndakwibutsa ko iyi HKN News ikomeje gukurikira.
Thank you.